agaseke ndanyujuje amazi noneho ibiryo byanjye ndabishyira njye natetse byinshi Zavida yose kadahari ndaryaho saa sita ibindi ndabirya nimugoroba ibingibi biri bunani kusigiye natekeye byo ntibirashara iki gitoki naguze kwa Matiyasi baramumbwiye ko agira ibitoki bikomeka araryoshye da baramubeshyera ibyo ko biryoshye rero uteko gakora sako utamvugisha byagenze mbega waramutse utese nse neza ariko mukemereye nabi reka numva ndimo gusaba yangwa umutwe wandaje ijoro mbega nawe meze nk'umuntu utazi aho undi wowe ku mazi se utuzi sagiza ngo twandamira ko dushobora no kundya mu nda ntureba ukuntu umeze ahubwo wenda nimba hari nk'agatoki gahiye wama nkagira nkareba ko wenda nasusuruka mu nda agatoki ntabwo ari agatoki ntetse ntabwo ari byo ntetse ntabwo ari agatoki nubwo kaba ari uturayi ntabwo ari igitoki nkuma wampa no kuturayi ariko nimba natwo turimo ntacyo ntabwo ntetse igitoki iyo usanga nicyo ntetse mba nguhayeho ukagira ugatamiraho ariko ntabwo ari igitoki warebye se uko utetse rwose ko ntapfa kugira ikibazo ntabwo ari igitoki da ndaho umwana wa ndaho umeze utese ureba ibi nibyo nashakaga uratashye yego kuje se banyirukaniye minerivani ntiwumve ibyo nibyo nashakaga vuba twicare dukore utese mama ntabwo nshaka ko wiga ni ukubura amafaranga se oya ntabwo ari ukuyabura amafaranga se sinyafite ngewe ntetse ibiryo byiza byeri ndayinywa mba ahantu heza nta kibazo cy'amafaranga mfite ariko kwiga ntacyo bimaze ubusabye ko nize muri saraye nkarivamo ubona mbaye iki ntabwo ngutunze reba urabona hari ikintu mbaye se mama ubintu utangiye kumbwira ntabwo ari byo nkobe nibyo nyine ngewe reka ishuri ubuse kwa kanaka hano hirya twe duturanye bafite umwana witwa Ntuzi nzamurera ikimana yamumbereye ntibwo wabumva amatafari hano ntibatunze banyira urakurikiza abandi kubera ndavuze ngo shyira ibintu mu nzu nagutomboye n'ubundi nta nubwo nashakaga kujya ku ishuri usibye Ntuza mama wanjye nubwo yapfuye niwe wari warabikize sasa uranyereka kandi kazi nkora kari kuzatuma akazi se nakabura wahinga wavoma amazi ugashyira hari abakagura
wahinga wabumba amatafari waba umuyede akazi nako kabuze shira ibintu mu nzu none rero narabuze matora zo kuragaho abantu dore ndanahije ko banze urye hanyuma nza mwana gukora kwicirana ariko uri umugabo hari ibiryo byawe ntwaye wa mugore asa niba n'icyo umwuga hano asa uranyicira iki ngerayo ndebera ani soni naya kombo yambare asa uyobera ko ntwaye ko soni ikintu cy'ikinyenda mbi ntore n'ibintanga inda yawe se ubundi ubwo izakomera ntuzabura n'ubundi gupfa ngo babiguhambane uzabijyana nisa ntuzantambe wumva neza nisa ntuzantambe ako se utamwitaye amasahani wakira mwana wa